You were with me all along. So I lift my voice today. Hallelujah, Baba. You kept me alive. Hallelujah, Baba. You made me survive. Oh, amen, amen. We dance in your light. Yesu ashimwe bavandimwe beza, nshuti zanjye, ndongera kuyegereza muri iri jambo, iri jambo ry'ubwenge, ijambo ryo kubakomeza, ijambo ryo kubegereza inama nziza y'ubuzima. Ndashaka ko tujya ku mutwe w'ijambo uvuga ko Uwiteka ari umwungeri wacu, nta kintu tuzakena. Umwungeri ni ijambo Dawudi yakoresheje, koko yari umwungeri, yari umuyobozi w'amatungo, inka n'intama. Ariko ndashaka turebe ko Imana ari umuyobozi wacu mwiza, kandi tuzi ko ubuzima busanzwe umuyobozi ni ishingiro ry'amahirwe, ni ishingiro ry'impinduka. Yaba ari umuyobozi w'igihugu ari mwiza, aba ari ishingiro ry'impinduka z'icyo gihugu. Yaba ari umuyobozi w'umuryango, aba ari ishingiro ry'impinduka nziza z'uwo muryango. Yaba ari umuyobozi w'ikigo runaka, aba ari ishingiro ry'impinduka z'ikigo. Rwose uwo muyobozi ahinduka urufatiro rw'ibintu byiza n'umugisha kuri icyo ku rwego urwo ari rwo rwose yaba abayeho umuyobozi. Ndagira ngo rero turebe ingingo zigera muri 5 cyangwa amahirwe ashobora kuboneka igihe twemereye ko Imana itubera umuyobozi. Ingingo ya mbere, Bibiliya yatubwiye muri Zaburi ya 23 uhereye ku murongo wa mbere, haravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ntacyo nzakena. Ikintu cya mbere Bibiliya itubwiye, nituramuka twemereye ko Imana itubera umuyobozi, nta kintu na kimwe tuzakena. Nushake uvuge icyo ushaka, nta kintu na kimwe tuzakena, kuko uyu muyobozi ni umuyobozi udasanzwe. Icya mbere nta kimunanira, icya mbere ntacyo atazi, icya mbere ntacyo adashoboye, byose ni ibye, kandi natwe turabe. Niyo mpamvu rero tugomba kumva ko nitumwemerera ko atubera umuyobozi, nta kintu tuzakena. Icya kabiri, Bibiliya iratubwiye ngo anjyana iruhande, anjyana mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Iyo Imana ituyoboye, ituryamisha ahantu heza, ahantu hatoshye, ahantu horoshye. Iyo umuntu aryamye ahantu heza, abyuka afite imbaraga n'imbaduko. Icya gatatu, Bibiliya iratubwiye ngo atujyana iruhande rw'amazi adasuma. Twese tuzi akamaro k'amazi adasuma. Amazi ni amazi yo kunywa, ni amazi yo gukaraba, ni amazi yo gufura, ni amazi yuhirwa imyaka ikera, abantu bakarya, abantu bakagubwa neza. Bavandimwe, nitwemerera ko Imana itubera umuyobozi, Imana izaturyamisha aheza, izaduha aho turuhukira hameze neza, tugira imbaraga n'imbaduko, haba mu buryo bw'umubiri, haba no mu buryo bw'umwuka. Tuzagira imbaraga. Ariko nanone ntabwo tuzagira imbaraga gusa, Imana ntabwo izagarukira kuturyamisha heza, izanatujyana iruhande rw'amazi adasuma. Tunywe, dushira inyota, kandi nitunywa tuzanywa ibiduhembura, duhembuke. Tuzashira inyota, tuzakaraba duke, dushira ico, haba ico ry'umubiri,
cyangwa ico byo mu buryo bw'umwuka aricyo cyaha. 结尾。 kuko icyaha ni umwanda mubi cyane imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Icya gatatu ni uko iyo tunyoye amazi cyangwa iyo dukarabye, iyo twambaye imyenda y'ubushwambagara, iyo twambaye imyenda isa nabi, ituma tumarika nabi, dusa nabi, tugaragara nabi imbere y'abantu, tugaragaza ishusho mbi y'Imana yaturemye. Ariko nshuti yanjye, iyo wakarabye, iyo wafuze, iyo usa neza, nanone uhagararira neza, ugaragaza neza ubuzima bwawe ndetse n'ubw'umuryango wawe. Niyo mpamvu Bibiliya itubwiye ngo tugomba kunywa, tugomba kujya kuri ayo mazi adasuma. Icya gatatu, iyo ufite amazi, uvuga ngo ayo mazi ukayuhira imyaka yawe irakura, ukabona umusaruro. Inshuti yanjye, ubuyobozi bw'Imana aho butujyana ni bwiza. Tujye tubona no mu gihugu, iyo igihugu cyari kidafite amazi kikayabona, ibintu byose birahembuka. Iyo igihugu cyari kidafite imihanda kikabona umuhanda, ubucuruzi bugenda neza. Iyo cyari kidafite amashanyarazi, ibyo byose bikaboneka, bigenda neza. Uko niko ubuzima bw'umuntu bugenda bworoha, uko agenda abona ibimukwiriye. Indi ngingo ikurikiyeho, Bibiliya iravuga ngo azatujyana, ntabwo nitunyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntabwo tuzatinya. Ni ukuri, ubuzima bwacu bwuzuye risike. Haba kwiga ni risike, haba gushaka ni risike, haba kuyobora abantu mu rwego rw'igihugu cyangwa ku mudugudu n'urundi rwego urwo ari rwose, ni amarisike, ni ugufata risike. Ubukene ni risike, yewe no gukira nabyo ni risike, kuko abantu baca mu bintu byinshi cyane. Ariko nagira ngo nkubwire, Bibiliya iratubwiye ngo naho twanyura mu gikombe cy'urupfu ntacyo tuzatinya, kuko Uwiteka azaba ari kumwe natwe. Izo risike mufata, abafata amakredi, witinya, kuko Imana iri kumwe nawe. Abashaka kwiga ngo musoze, witinya, nubwo iyo risike uyayifashe, watangiye nta mafaranga ufite, ariko witinya, icyo gikombe Imana iri kumwe nawe. Urarwaje, ariko witinya, Imana iri kumwe nawe, izaguha ubushobozi, uzakira, izakugira neza. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo ngarukire aha ngaha, tuzakomezanya n'iri jambo ubutaha, ariko ntimugire ikibazo. Mu gice gikurikiyeho tuzabasobanurira neza ingingo zisigaye. Mukomeze mugubwe neza, kandi Imana ibahe umugisha.